Abasesenguzi mu bijyanye n'umutekano ndetse n'intambara bamaze igihe bagaragaza ko mu ginyeshyamba za M23 zabasigara umujyi wa Goma byakiri igitutu gikomeye kuri leta ya Kinshasa ikemera inzira y'ibiganiro. Ibi rero kandi bikaba bitandukanye cyane n'ibyo abafite ubunararibonye mu bijyanye n'ububanyi n'amahanga ndetse na diplomasi bagaragaza, aho bagaragaza ko inzira imwe rukumbi yarangiza ikibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu buryo burambye ari inzira y'ibiganiro kuruta ibindi byose biri gukoreshwa. Ni mu gihe kandi kuva ku itariki ya mbere Ukwakira 2023 nyuma y'amezi atandatu hari agahenge, ibiro bikaba byaragizwemo uruhare n'ingabo za East African Community Regional Force. Kuri ubu ngubu umuriro wongeye kwaka. Ni mu gihe kandi kugeza amagingo aya mu mujyi wa Goma bikomeje kugenda bitangazwa ko ubuzima bukomeje kugenda buhenda umunsi ku munsi, nyuma y'uko M23 isa naho yamaze kugota ibice byose bikikije umujyi wa Goma. Ni kuri uyu wa kabiri turi ku itariki ya 14 Ugushyingo 2023, aho mu mujyi wa Goma ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikomeje gufata indi ntera. Benshi bakaba batangiye kuzingutwa bo bakaba bari guhunga. Ku murongo wa telefone turi kumwe n'imboni yakiri mu mujyi wa Goma, aho igiye kutubwira byinshi mu bikomeje kugenda bibera muri uyu mujyi ndetse no mu nkengero z'ahangaha. Bwana Shukrano Mari, waramutse. Mwaramutse. Nari ntagiye mvuga nti umujyi wa Goma kuri ngubu bisa naho wamaze kugotwa n'inyeshyamba za M23. Bimeze bite ibice kuri ngubu M23 iri kugenzura by'umwihariko bigaragaza ishusho neza y'uko umujyi wa Goma ugoswe n'ibi? Ikirimo wenda ibice byo ni byinshi cyane. M23 wamaze kugira ikarita njye navuga yuko ari nini, nubwo wenda turetse n'imirwano izindutse kuri uyu munsi kuko nayo imeze nabi muri iki gitondo, ariko hari ibice byinshi yigaruriye ndetse ku munsi w'ejo ikaba n'ubundi yarasubije inyuma FARDC yari yarigabyeho ibitero muri Rucuru. Ibyo bice rero wenda twavuga nk'ibice by'ingenzi nko muri Kibumba na Rugari, ahangaha ni muri teritwari ya Nyiragongo. Ahangaha M23 hose irahafite, ahitwa za Tongo hose n'imisozi ya za Karengera irahafite. Iyo ngiyo iyo ukomeje uragenda ukaba wagera no mu nce za Bunagana hose irayafite, za Burayi ahongaho, za Matebe ahose M23 irahafite. Tugarutse wenda inyuma nko muri teritwari ya Masisi yamaze iminsi hari imirwano ikomeye, ubundi iyo uvuye mu mujyi wa Sake mu mujyi wa Goma werekeza muri Sake ugahita winjira muri Kabati ugahita winjira muri Nturo, ako kanya aho ngaho M23 muri Nturo irahafite, muri Gicwa irahafite, muri Kironi rwe irahafite, hose ni muri teritwari ya Masisi. Umusozi wa Pwiza murawuzi wagiye uberaho imirwano myinshi, aho ngaho M23 irahafite. Ahazwi na za Burungu hose aho ngaho irahafite, Ikabaragasha irahafite, n'ubundi aho ngaho ni muri teritwari ya Masisi tugikomeje kuba tuvuga, na Kicanga na Kizimba hose aho ngaho hose M23 irahafite. Sinzi nimba wenda twanakomeza tukajya no mu bindi bice byinshi. Ndumva twarekeraho noneho, ahubwo nkakubaza nti bisa naho hari imwe mu mihanda itagikoreshwa bitewe nuko kuva ku itariki ya mbere Ukwakira 2023 yabaye imihanda iri kuberamo imirwano. Kugeza ubu urabona ari izihe ngaruka ziri kwigaragaza i Goma nyuma y'uko imihanda imwe n'imwe itakiri gukoreshwa? Ikiriho mu mujyi wa Goma ikintu gihari kugeza amagingo aya ngaya cyateye wenda iyo mihanda ni ubwoba bwinshi. Icyo ni icya mbere cyo ni ubwoba bwinshi, kubera yuko kubona hari abagemuraga ibiryo batakiba babigemura bituma abantu bagira ubwoba. Ikindi kandi gikomeje kwibasira abaturage hano cyane cyane abadafite ubushobozi ni ikibazo cy'inzara. Inzara rwose imeze nabi, inzara imeze nabi ku rwego rwo hejuru, ku rwego rw'uko ikijyanye n'ibiribwa cyahenze cyazamutse ku rwego rwo hejuru rwose. Urumva ni ibibazo bikomeye byose biri guterwa n'imihanda yafunze. Ubu ngubu igice dusigaranye cyonyine gusa ni aka gace gatoya k'umuhanda wa Sake Goma, ariko ukomeje iyo ngiyo za guhera Akabati hejuru ukuzamuka Nturo uwo muhanda urafunze. Uyu muhanda wa Kibumba uvuye Rugari ahangaha hose harafunze, mbese urumva ni ikibazo gikomeye.
Yego, shukurane, hari ibintu bimaze iminsi bigaruka ngira ngo umpe mu buryo burambuye amakuru. Biravugwa ko mu wiki wa Goma hatangiye kugaragara ibikorwa by'ubugizi bwa nabi. Ibi byo bihagaze bite kugeza magingo aya? Ibikorwa by'ubugizi bwa nabi byo ni byinshi. Tuvuye cyane cyane ku bikorwa ni twagarukaho ni ibikorwa bikomeje gukorwa n'umutwe w'abawazarendo. Abawazarendo bakomeje kwibasira abantu ku rwego rukomeye, kugeza ubwo bakomeje kandi kwibasira abo mu nzego z'umutekano, cyane cyane inzego za gisirikare. Nk'ubu ngubu ejo bundi numvaga ibyabaye ku musirikare wishwe, umukapitani wishwe wo muri FARDC. Noneho kuri uyu munsi mu ijoro ryakeye hari umukoroneli nanone watewe na wazarendo uzwi ku izina rya Aaron Nyamushemba. Yego, uwo mu mujyi wa Goma yatewe. Ko tuzi ko wazarendo ikorana n'igisirikare cya FARDC, byagenze gute kugira ngo umukoroneli aterwe? Icyo bamuziza nta kindi ni uko ari mu bwoko bw'Abatutsi. Icyo ni cyo cyonyine bamuziza, nubwo wakorana n'abawazarendo, nubwo wakorana muri FARDC, ucetswe ko hari ubwoko bwawe ari ubw'Abatutsi, ko uvuga Ikinyarwanda. Aho ngaho abawazarendo bari guhita bakwataka bakahasira nabi umuryango wawe ndetse n'ibikorwa byawe. Uyu nguyu rero bamutwikiye inzu ndetse bakubita abana be n'umuryango we, hari n'umuvandimwe wabasuye w'umubyeyi nawe baramukubita bamugira intere. Kugeza ubu ngubu ntabwo turamenya mu by'ukuri uko byarangiye, ariko bamugiriye nabi cyane ku buryo banamutwikiye inzu. Yego, wenda ubwo inzu iri gutwikwa nabo bazarendo, haba hagize wenda urundi rwego rushinzwe umutekano ruza gutabara urugo rwa koroneli? Nta kintu cyari cyavugwa kuri ibi ngibi, nta kintu kigeze kivugwa rwose. Ndavuga kuza gutabara bagahagarika ibyo bikorwa by'ubugizi bwa nabi, byigeze bikorwa wenda bikorerwe ku gihe ku buryo abari bugarijwe babasha kurokorwa ubwo bugizi bwa nabi? Yego, kubera ko ntawapfuye hari abashinzwe umutekano bahise bagera nyuma yaho, ariko bari bangije ibintu byinshi kubera ko iriviye yari yahitse ndetse n'abana be bahunze mushiki wabo bari bafite yakubiswe yahinduwemeje. Yego, kugeza ubu ngubu nari iki kiri gutiza umurindi ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikomeje gukorerwa bamwe mu baturage bishingiye ku moko, ni igiki kibitiza imbaraga kugira ngo bibashe gukorwa? Ikibitera abo bitwaza ni uko bavuga ko abo ngabo bashyigikiye umutwe wa M23. Abavuga Ikinyarwanda bavuga ko bashyigikiye umutwe wa M23, ubwo ngubwo bari kuvuga ko aribo baba batuma umutwe wa M23 utsinda, ukomeje gutsinda FARDC. Ikindi ni urwango rumaze imyaka myinshi rukomeje n'ubundi kuvugwa. Ikindi wavuga ni uko Leta n'ubundi nta kintu ikomeza kuba yabikoraho, bikomeza kwibera gutyo, ariko n'abakoze ibyaha ntibagire ibihano biremereye baba bahabwa. Yego, kugeza magingo aya bigenda bigaragara ko umunsi ku munsi M23 igenda isatira umujyi wa Goma. Bamwe nk'uko natangiye mbivuga bakavuga bati mu gihe inyeshyamba za M23 zakigarura umujyi wa Goma byakira igitutu gikomeye kuri Leta ya Kinshasa ikemera ibiganiro. Ubona mu by'ukuri kuba Leta iri Kinshasa idashaka kuganira n'umutwe M23 atari nko kuba yateza ibyago bikomeye abaturage batuye mu ntara Kivu y'Amajyaruguru, kuko nge mbona ibikorwa byinshi ndetse n'ingaruka mbi aribo bigeraho. Sinzi wenda nari nabikubwiye ko dutegereje n'ijambo ry'umukuru w'igihugu uyu munsi, ariko icyo twamwitegaho cyose ni uko n'ubundi ibyo ari buvuge byose ni ugukomeza guteza intambara mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi ngibi tubifata nko gukomeza guteza intambara kugira ngo ubutegetsi buriho n'ubundi bugumeho, bita ko iki ngicyo ari cyo kibazo gihangayikishije ari cyo bashaka gukemura. Icyo ngicyo turi kubona, kuba intambara zikomeza kuba batemera kurwana kuganira n'umutwe wa M23 ni ukugira ngo intambara ikomeze ibe muri Kivu y'Amajyaruguru bibe urwitwazo rwo kugundira ubutegetsi. Yego, kugeza magingo aya urabona umutekano ucunzwe mu mujyi wa Goma ubundi ugamije iki mu gihe n'ubundi umbwira uti mu mujyi wa Goma hari inzego z'umutekano ariko n'ubundi ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikaba, ubundi izo nzego zishinzwe umutekano zicunga umutekano w'abandi?
no icyo zirinze nukwikanga umutware muventura no kugira ngo kandi barinde umujyi wa Goma nyine intambara zigume iyo ngiyo mu mashyamba zigume iyo mu nyengero nizigere mu mujyi wa Goma ariko nanone nizishi kuko ukurikije umutekano uri mu mujyi wa Goma urebye ukuntu uba uhagaze n'uwo mutware muventura bashatse kuba bawukuramo bahita bawukuramo rwose ariko ni umujyi wonyine bitayeho kugira ngo mu mashyamba intambara ikomeze ibibanye rwose ni cyo kigaragara umujyi wo urarinzwe cyane urarinzwe ku rwego rwo hejuru yego kugeza amagingo aya n'ubundi n'ibikorwa bigenda byigaragaza mu gihe ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo hari ubutumwa bwa MONUSCO ubutumwa benshi bari biteze ko buzagira uruhare rukomeye mu kuba bwakemura ibibazo by'umutekano muke ni muke kandi muri imwe mu nshingano ikomeye MONUSCO ifite harimo kuba yashimangira ndetse igacunga umutekano w'abaturage ikabarinda ibikorwa by'ubugizi bwa nabi haba hari na rimwe MONUSCO ishobora gutabara umuturage uri guhohoterwa ibyo ngibyo rwose ntabyo twabonye kubera yuko no ku munsi w'ejo habaye igikorwa kibi cyakorewe muri Kivu y'Amajyepfo cyo gutwika imodoka z'umushinga ONG ya CH ngira ngo nari nabikubwiye ariko nta kintu MONUSCO yigeze ibikoraho ubwabyo kuba batanabasha gutabara nari imiryango bose ari imiryango abaturage bo ntabwo rwose babarinda icyo bahangayikishijwe nacyo ni ukuba mu mirwano ni ukuba n'ubundi inyuma ya FARDC ariko mu buryo bwo gucunga umutekano gusa na ubutabazi ku muturage bwo rwose ntabwo yego mukabona bizarangira bite mu gihe hari abaturage bari kugirirwa nabi bakabura kivurira uko bizarangira nyine bizarangira wenda ari cyo wenda guverinoma ubwayo ikoze kuko itagize ikikora ubwayo iba yakwemera muri ibyo biganiro ntabwo bizarangira kuko intambara yo irimo amacenga menshi ubona yuko itapfa kurangira uko nk'iyo MONUSCO ni uko yendaga kuba yakirukanwa amasezerano yayo yendaga kuba yarangizwa bitewe n'uko ibikorwa byayo mu myaka irenga makumyabiri nta kintu none bazanye operasiyo screen back kugira ngo barebe yuko wenda bakongera kubona agaciro mu gihugu ariko n'ubundi bisa n'aho ari inyandiko gusa nta bikorwa bidasanzwe yego kugeza amagingo aya n'ubundi wari wambwiye uti wa muntu we wa Zarendo yatangiye kwinjira mu bucuruzi bimeze bite wenda tutarinjira mu bya Zarendo kumara yuko nabyo byabaye ibibazo bikomeye ndumva twaba tugumye hano mu mujyi wo gatoya kubera yuko narinjiye ndakubwira ikibazo cy'impunzi impunzi zo ni nyinshi cyane impunzi ziri guturuka he kandi abantu bari kwimukana utuntu dukeya dushoboka ariho nahita nakwinjiza kubijyanye n'ubwo bucuruzi bw'abawazarendo abawazarendo barimo barajya mu ngo z'abahunga nyuma y'imirwano uko ibaye n'uko babashije kwiyiba yaba bacitse urugamba bamwe bagata abandi ku rugamba bakajya kwiba ibikoresho bakaba babirundanya ubundi bakaza gucuruza mu mijyi itandukanye no mu makaritsiye atandukanye ibikoresho babwanye mu bigo mu mago y'abahungu harimo nk'amateleviziyo harimo amatungo magufi cyane cyane niyo barimo barakomeza nanone gucuruza harimo n'ibindi bikorwa n'ibikoresho byose n'ibiryamirwa harimo amashuka n'ibindi byinshi za matora nyinshi barimo baracuruza rwose Wazarendo birasa nkaho zimbiye muri ibi bikorwa kandi biraterwa n'inzara bo ubwabo bafite yego ibyo bice biri gukorerwamo ibyo bikorwa wise ubucuruzi ndetse n'ubusahuzi biri kuba biri kuberamo imirwano cyangwa ni ibice biri kugaragaramo ituze ni ibice bisa n'ibigaragaramo ituze ariko hari habereye imirwano nk'ubungubu hari aho bajyanye ibikoresho muri Nyiragongo habereye imirwano mu minsi yashize
ndetse no muri Masisi, ariko na n'ubu ngubu mu masaha aya ngaya harimo abarimo baraturuka muri za Rucuru, naho bishobora kuba n'ubundi batangiye ibyo bikorwa, ariko cyane cyane muri Nyiragongo kuko ari nayo iri hafi ya Goma, niho harimo haraturuka ibyo bikoresho byinshi bigiye bitandukanye by'abaturage bari guhunga, noneho aba bazarendo bagahungana n'ibikoresho by'abaturage, yewe harimo nabo bari kuba babyakira mu nzira bahunze babihunganye. Yego, wari umbwiye uti impunzi ziri kuba nyinshi, impunzi ziri kwerekeza Goma ni ziri guturuka mu bihe bice kugeza kuri uyu mugoroba? Uyu munsi impunzi zivuye mu mujyi wa Masisi kubera yuko nta mirwano yabaye, ariko ikibazo n'ubundi abenshi aribyo nakubwiraga wazarendo iri gucuruza mu buryo bugiye butandukanye, abenshi bagiye banabura n'ahantu banyura kubera imihanda ifunze, noneho aba wazarendo bakajya babata amafaranga bakabacisha ahandi FRDC itashyize bariyeri y'imihanda muri Masisi no muri Nyiragongo kitari gito hasa n'afite umutuzo, bivuze ko n'ubundi ejo tuzatangira kubona ibituruke mu nce za Rucuro zihunze kubera ko bikora cyane imirwano ikomeye mu rwego rwo hejuru. Wari wambwiye ko kugeza magingo aya bigaragara nk'aho FRDC ishobora kuza kwisanga ku rugamba yonyine, urambwira uti muri message wanyandikiye uti wiriwe neza, ubu nkubwira ubu nkwandikiye ibi ngibi, wazarendo isa naho yamaze kwinjira mu bucuruzi budasanzwe, ndetse biri kugaragara ko FRDC ishobora kuza kwisanga mu mirwano yonyine, kuko kuri ubu ngubu byamaze kugaragara ko wazarendo yatangiye kugira umwiryane udasanzwe, kuko bazanywe kanyaru cinya na abantu bakuwe mu bice bitandukanye bafite imico itandukanye ndetse n'imyumvire itandukanye. Uyu munsi bakozanyije tugira ngo M23 yinjiye mu mujyi wa Goma, kanyarucinya barasanye abaturage bamwe batangira guhunga, byo bimeze bite kuri bombwe ko M23 ko FRDC ishobora kwisanga ku rugamba yonyine, wazarendo yagiye kubera ibingibi bimeze bite? Ikiriho kiri guterwa n'icyo ngicyo cyo kujagarara ndetse no kujya mu bindi biterekeranye n'urugamba kwa wazarendo. Aba wazarendo barimo barajya muri ibyo ngibyo by'ubucuruzi kubera inzara, kubera ko ngo mu masezerano bagiranye na FRDC ndetse na guverinoma ya Tshisekedi bavuze yuko bazarwana, bagiranye amasezerano y'intambara, bagiranye amasezerano yo kurasa, ariko ni amasezerano y'ibijyanye no kubagaburira bigeze bagirana, aho amasezerano y'ibijyanye no kubambika bigeze bagirana. Niyo mpamvu n'ubundi bareka, ariko kuva kibaho yava hano muri Goma bahurisha n'ibyatsi bye kuko byari bimeze, aho n'ubundi bari baratangiye kujya gusanga ibiryo abaturage mu bice bitandukanye, aho bashobora bashoje urugamba none kugeza ubu noneho barimo barashaka mu buryo bwiza, naho abaturage bararwanye kandi batwaye amakuru bari kutubwira ko bapfuye ibiryo n'ubundi muri teritwari n'ubundi ya Nyiragongo niho barwaniye kandi bapfuye ibiryo rwose. Yego, wari wambwiye kandi muri message ndende wampaye umpa update urambwira uti kandi mu bice bitandukanye bitaberemo imirwano kuri uyu wa mbere, nko kuva Imushaki ugera Isake hari bariyeri nyinshi z'abawazarendo bari kugenda baka abaturage ibyangombwa bakareba mu matelefoni yabo, ndetse rimwe na rimwe bakagira nabo baka amafaranga, ibi byo byifashe bite? Urumva nyine bari kwitwaza ko na FRDC hari amabariyeri yashyizeho bafunze imihanda, noneho nabo bagafunga imihanda imbere y'amabariyeri ya FRDC bagatangiramo, ubwo ntabwo ari ugushiriza y'abaturage gusa, barabambura n'ibikoresho byabo, ibintu byose bafite bakagenda babibambura uko bashoboye. Ni ibyo ngibyo rwose byo ntabwo byoroshye hano, abaturage bari kubasha kugera hano bari kuba batanze amafaranga menshi kugira ngo babe bagera hano babashe guhunga, bari kuba batanze amafaranga menshi kugira ngo babone uko batambuka, bari kuvuga rero niko bagiye basiga bagenzi babo mu mayira bitewe n'uko bagiye babagura, bamwe bakanabura n'udufaranga bwo kuba batega utunyabiziga twabageza hano mu mujyi wa Goma. Yego, dukomeje n'ubundi ku byo wambwiye, wakomeje umbwira uti ndetse kugeza ubu ngubu bari kureba mu matelefoni, amatelefoni y'abantu ni igiki bari kurebamo babawazanye n'abo FRDC? Icyo
bareba mo bazabwambiye niko bari kubarebera mu message bareba ndetse narimo nabamwe baba bafite amafaranga ku matelefone abamwe barareba mu message yuko baba bavugana na Uganda na M23 noneho ubundi bakareba ku bijyanye n'amafaranga yuko ari amafaranga bafite noneho barangira ari bahise bayijyanira nyine. Yego, ikindi wambwiye muri iyi message ndende wagize uti ndetse kuri ubu ngubu n'abamotari bari gutinya gukorera mu mihanda irimo Wazarendo kuko usanga umumotari bamufashe umunsi wose akirirwa azengurukana Wazarendo igenda isoresha abaturage. Uyu mumotari ntazi kugira ikintu ahabwa. Kuri ubu ngubu bisa naho Wazarendo yamaze kuba ikibazo gikomeye ku Banyekongo utitaye kuri ba bandi bahohoterwaga bose. Kuri ubu ngubu ingaruka zatangiye kubageraho, byo bimeze bite? Urumva kuba Wazarendo ifite amasasu, ifite ibikoresho byose, ariko ikijyanye n'intambara ntaho cyabananiye. Ari nabyo n'ubundi twavugaga yuko izi FARDC ziri gukora byo guha imbaraga aba Wazarendo bizarangira n'ubundi ari ibizanye ibyago ku baturage. Rero bari kwitwaza ibyo ngibyo, umuturage ari kwanga gukora ibyo ngibyo, wenda ari nk'umuturage usa n'ufite n'imbaraga uwo batarashe bakarasa mu kirere bagatera ubwoba abaturage, ubundi bagahita babaha ibyabo byose, ibyo bafite byose aho kugira ngo abure ubuzima agahita aba yabibaha, wenda akagenda nyine uko abonye cyangwa se agatumira havuye. N'ubundi kandi bavuga yuko intambara zibamereye nabi, urumva ni ikibazo. Ubwo n'abamotari nabo ni uko, urama ugeze mu Wazarendo birarangira n'ubundi bamugumanya bakamwirirwana mu ibyo bikorwa byabo byo gutabura abaturage cyane cyane abari mu nzira zo guhunga. Yego, kugeza ubu ngubu abahunze imirwano babayeho bate Bwana Shukurani? Ababayeho nabi kubera yuko abenshi ntabwo bafite bene wabo muntu, abafite bene wabo nibo bari gusa n'abacumbikira. Hari icyo koze wenda na bamwe bagiye bahura n'abafite inshingano muri za sosiyete sivile ngaruka bakagenda nyine babacumbikira babereka aho kuba, kubera yuko n'ikijyanye n'inkambi nazo inyinshi nyinshi zarahagaritswe na leta bavuga yuko umutekano wabonetse. Niyo mpamvu bamwe bari no gukomeza kuba bahungira mu mujyi inkambi zagiye zihagarikwa. Yego, hari amafoto hano unyoherereje mbere y'iminota mike ngo nkuvugishe, ariko ntabwo nasobanukiwe neza wabyanditse mu rurimi ndashobora kumva neza. Ni amafoto mbona agaragaza imodoka zatwitswe, ibi byagenze gute, byabereye, byakozwe na bande? Iriya ni ONG, ni amafoto nakoherereje y'imodoka, ni ONG ya CHI NCBD isanzwe ifasha abari mu mbabare, isanzwe ifasha abari mu mbabare abahuye n'ibyago by'intambara ikabafasha. Ni muri Kivu y'Amajyepfo aho ngaho byabereye, muri Fizi niho byabereye. Iyo ONG rero yahuye n'abagizi ba nabi bashimutamo abantu bagera kuri batanu babaho, noneho nako ni 15, ahubwo bari bari mu modoka 5, noneho 3 barazitwika. Nizere ko uyu mutwe wakoze ibingibi udasanzwe ukorana wenda n'igisirikare cya FARDC, kuko ndabona uko byagenda kose n'abagizi ba nabi, ndabona n'imodoka zigera muri eshatari niba atari enye. Ntabwo wabyizera rwose kubera yuko n'ubundi Abazarendo bari benshi, twatangiye guteka ko ari Abazarendo cyangwa se baba atari n'Abazarendo, bakaba ari bene wabo basigaye mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, kubera ko urabizi abandi baje muri Kivu y'Amajyaruguru kurwana intambara na M23, ariko n'ubundi biravugwa ko ari Abazarendo. Ahubwo ikibabaje ni uko kugeza ubu nta kintu na kimwe cyari cyavugwaho, abandi bakavuga bati MONUSCO nireba ibyo irimo irakora ibyo guha imbaraga imitwe yitwaje intwaro bafatanya na FARDC, ibi byose nibyo n'ubundi bizakomeza kugaruka igihugu. Yego, umaze iminsi tubwiye ko mu bice bitandukanye bigize umujyi wa Goma harimo ikizima cyangwa se kubura k'umuriro w'amashanyarazi, kugeza ubu ngubu iki kibazo cyo kigeze he? Byaba byaratangiye gukorwa wenda kugira umujyi wa Goma wongere ucanirwe, bimeze bite?
aya masaha ibice byinshi byabonye umuriro kubera yuko sosiyete ya Virunga yohereje abatekinisiye noneho bakora umuriro w'amashanyarazi nubwo byari byahafeko ibitaasa nkaho hari ikibazo gishobora kuzaba cyateguka. Yego, kugeza amagingo ya biri kugaragara ko Leta ya Repubulika na Demokarasi ya Kongo ikomeje kudiployinga abasirikare mu bice byegereye teritwari ya Masisi, ndetse kuri ubu bikaba bigaragara ko hafi y'umujyi wa Goma hari gukorwa uburinzi bukomeye. Abandi bakavuga bati Perezida Tshisekedi ibyo ari gukora arabizi, arashaka ko amatora azatinda maze akaba yaguma ku butegetsi mu gihe M23 bifashe umujyi wa Goma. Mwebwe mu mboni zanyu mubibona mute? Ntabwo nkumva neza shukurani, ndumva connection yari ikibazo. Ndakumva. Nakubwiraga ngo ejo dutegereje ijambo rya Perezida Félix Antoine Tshisekedi azabwira abanyagihugu bose imbere y'Inteko Ishinga Amategeko. Ariko ikiriho nanyumva. Ndakumva. Azavuga ibihumuriza abanyagihugu, keretse wenda habayeho ako gushaka amatora, ariko kubera ko tutazi ashaka kuzakomeza agateza intambara muri uburasirazuba bw'iki gihugu, noneho kugira ngo amatora atazaba, dutegereze ijambo ry'ejo nibwo wenda tuzamenya uko ibintu byaba byifashe. Yego, kugeza ubu ngubu biri kugaragara ko n'ubundi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru hari kuzanwa abasirikare bari guturuka mu bice bitandukanye. Ku munsi w'ejo wari wambwiye ko hari amakuru ufite yuko hashobora kuba hasesekara ingabo z'Abarundi zije gufasha FARDC. Kugeza ubu ngubu zifashe gute? Baba baramaze kurandinga ku kibuga mpuzamahanga cya Goma aba baturutse Burundi? Abaje ntabwo indege ntabwo turamenya aho zahagaze, ariko hano hageze amakamyo atanu azanye abasirikare. Umubare wabo ngo ni abasirikare 600 n'ubundi nk'uko nari nabikubwiye, batangiye n'ubundi koherezwa mu bice bitandukanye kubera ko uyu munsi hari abagiye ku rugamba bari kumwe na FARDC. Uyu munsi abagiye ku rugamba bari bageze ku cy'atanu. Yego, kugeza amagingo ya Leta ya Repubulika na Demokarasi ya Kongo bigaragara ko ishobora kuba yarashoye amafaranga menshi mu mirwano iri kuba, ndetse bikaba bigaragara ko byagiye bituma hari kamwe mu kazi katagikorwa. Kugeza ubu ngubu ubona iyi mirwano igiye kumara imyaka ibiri kubera mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru hagati ya M23 ndetse na FARDC, ubona ari izihe ngaruka yateje by'umwihariko mu mujyi wa Goma? Ingaruka kugeza amagingo aya ngaya mu mujyi wa Goma ubuzima burahenze cyane, ubuzima burahenze cyane ubu ngubu kubera imihanda myinshi iva izinjira mu mujyi wa Goma zo mu duce dutandukanye tubamo, ibiryo abahinga n'ubundi bije kurangira batari kubasha kugeramo. Kugeza ubwo rero ikijyanye n'ibiribwa kiri guhenda cyane, kiri guhenda cyane ku buryo nk'umuceri ugeze hagati y'ibihumbi 650 by'amafaranga akoreshwa hano muri Kongo y'Amakongomani. Urumva ni ikibazo n'ibindi byinshi. Ikiro kimwe niko kiri kugura? Yego rwose. Ni amafaranga menshi cyane, ubwo agafuka akagera nko ku madorari 30 ubwo ahari hagati ya 30 na 32. Yego, kugeza ubu ngubu biragaragara kandi ko nta gahunda ihari yo kugira ngo imirwano ihagarare, mubona bizagenda bite mwebwe nk'abaturage? Ikiriho ni uko tubona Kivu y'Amajyaruguru izaguma mu ntambara. Kivu y'Amajyaruguru kuzagira umutekano bizahenda cyane keretse igihe Tshisekedi azaba ahari amaze kwizera ko afite ubutegetsi, nibwo wenda ashobora kuza yakira mu buryo iby'intambara, wenda akaba yakwemera nk'ibiganiro hagati ya guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na M23. Yego, shukurani. Ibijyanye n'imicungire y'umutekano mu mujyi wa Goma byo ubona biba bimeze bite kugeza amagingo ya ngaya? Kuva rwo
yose M23 yatangira kwataka ibice bya Nyiragongo cyane cyane kubera ko ni hafi n'umujyi wa Goma hano muri Nyiragongo za Kibumba yongeye kuza iriya mirwano yatangira kuba ndetse no kuva idufose yaza mu gihugu yaza muri mu majyaruguru ikindi umutekano wongeye kuba wakaza igihe cyumwe yageraga muri Kivu y'Amajyaruguru na magingo aya ngaya umutekano urarinzwe mu mujyi wa Goma ubona yuko umutekano ari wose gusa harimo ibice bimwe na bimwe bijya biburamo umutekano cyane muri iyi minsi hari hatari umuriro ari naho muzajya mwumva harimo abishwe bazira ko bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko hari ibikorwa remezo amarope amaetaje ikibuga cy'indege ibitaro n'ahandi henshi hagiye harinzwe n'umutwe wa FARDC ufatanyije n'ubundi n'abandi bagiye biyambaza nk'abarundi bagiye barinda umutekano urabona kurinzwe ndetse n'ibikoresho urabona ko byongerewe mu nyongero z'umujyi ndetse kandi no ku mupaka no ku mupaka naho ishami byongerewe umutekano urarinzwe rwose. Shukurani reka ngushimire cyane ku makuru duhaye ubwo ukomeze uduhe n'izindi update nk'uko bisanzwe. Murakoze murakoze.